Hanyuma hari ibibazo byavuzwe byakomeje kubazwa n'abakunzi ba APR babaza rimwe na rimwe. Ikibazo cya APR na ADIR byagiye muri FIFA, ese byagiye muri FIFA, ese byarakemutse, byagenze bitu muri rusange. Numva icyo ngicyo mugomba kuba mufite igisubizo cyacyo. Birimo abanyamategeko ntacyo tubivugaho, turindira icyo amategeko aduteganyiriza. Yaba ari APR, yaba ari uwatureze wanza rwandanze, ubwo rero igisigaye ni abanyamategeko, kandi abanyamategeko twe nta jambo tubafiteho. Ariko development ikihari ni uko muri uku kwa gatanu hagati turaba dufite igisubizo ku mpande zombi. Hari transfer yavuzwe mu minsi ishize y'umukinnyi wa Rukinza witwa Nduwimana Dani, mwaravuganye, nibyo koko? Umwaka utaha hazaba ari umukinnyi wa APR, mutubwire no ku by'abanyamahanga bigendanye n'ubutumwa muheretse guha abakinnyi. Twabonye kuri website ya APR ko biba pushinga kuba mwanabera imena rwose mukaba mwazana abantu. Abanyamahanga nagiye mbivuga kenshi, turamutse twitwaye neza uko bikwiriye, unabitanze ku banyamakuru bagenzi banyu imbere ko igihe umutoza azatubwira ati muri departement iyi nkeneye kuba nashyiramo abandi bakinnyi, kubera ko tugiye muri Champions League cyangwa CAF Confederation, icyo gihe dushobora kugira abo twiyambaza. Ariko nta banyamahanga muri APR twatangira dukinana nabo muri sezo y'u Rwanda, icyo kiri kategorike. Kuri Dani Nduwimana wa Rukinza, aho nta makuru mufiteho. Hanyuma muri federasiyo mubereye umunyamuryango, perezida aherutse kwegura, hanze aha navugwa bati na chairman wa APR yashyira federasiyo ku murongo. Mubona gute iyi krizi iri muri Ferwafa nk'umunyamuryango? Ese mwebwe koko mwumva mwaba abakandida? Kuba umukandida wo kuyobora Ferwafa ntabwo mu bakandida ndimo, kubera yuko inshingano mfite ziraremereye. Nizo z'ubwa chairman bwazo ni nyinshi kuri jyewe. Ngira ngo ubuyobozi bwanjye bwagaragarijwe ko bibaye na byiza mu bihe biri imbere, ko nabona umuntu usimbura. Kubera yuko niba mubibona, iyi ngira ngo ni match ya gatandatu mbonye muri Arena Retour z'iyi shampiyona. Ku muperezida rero urebye imikino itandatu kuri mirongo ingahe, urumva no mu kipe yitwa APR narabuze. Wongeho rero ko nayobora Ferwafa, waba udashaka ko Ferwafa itera imbere uyu munsi, kuko mfite inshingano zindi ziremereye. Hanyuma ibyo mwise krize muri Ferwafa, njye nk'umunyamuryango ntacyo nabivugaho, kuko ijwi ryanjye ni rimwe nka chairman wa APR, ntabwo navugira abandi. Ariko nabonye hari urwandiko rw'ubutumire batumye abanyamuryango, ngira ngo mu kwezi kwa gatandatu niba nibuka neza cyangwa mbere yaho, ngo tuzicara nk'abanyamuryango turebe icyakorwa. Niba numvise neza, n'umwaka wanyu wa nyuma muyoboye APR? Byari bitewe n'uko umbwiye ngo hari uwavuze ko naba umukandida muri federasiyo kuyobora federasiyo y'umupira w'amaguru Ferwafa. Ngaragaza ko na APR ubwayo mu by'ukuri ntabwo nayihaye umwanya ukwiriye kubera inshingano mwese muzi. Navuze ko narebye imikino itandatu kuri 20 n'ingahe yose tumaze gukina, ngira ngo umunsi wa 27 niba nibuka neza, ubwo rero imikino 21 yose ntayo nabonye, nta niyo nayoboye, n'iyindi nyibona iminota mike. Kongeraho rero izindi nshingano ntibyakunda, bikunda ubuyobozi bwatekereza uko bwabona usimbura. Ibyo narabivuze hashize igihe. Afande, mesaje mwahaye abakinnyi ni mukeka ko iri muri yabateye pressure, kuko umwana kumuje yuko nibakomeza gutya hari ingamba zisa nkaho zitazaborohe, ntabwo mukeka ko ari pressure iri gutuma ubona resulta nk'izi? Oh, pressure ariyo, pressure ni nkeya, ngira ngo ugomba kuba ushatse kubavugira mu bundi buryo. Kuri APR guhera ku mukino wa mbere ari abakinnyi bumva neza, ni inama tuba tubagira n'impanuro, ntabwo nabyita pressure.
kuko twebwe dukenera insinzi guhera ku mukino wanyu wa mbere kugera ku wanyuma. Uwaza muri APR rero yumva ko biri bugende bitandukanye n'ibyo cyangwa hari izindi kipe yabayemo zitamushyira ku mpanuro twe dutanga ngo yabyita pressure. Ariko aramutse ari pressure ariko ubu nibwo bakwiriye kuyigira noneho kurushaho kuko dusigaje imikino itatu kandi tugomba kwitwaramo neza. Igice cyane abakinnyi baha ubuyobozi bwa APR na APR muri rusange n'abafana ni insinzi. Utaduha insinzi rero we tuzamuremerera birenze pressure za birenze kurusha icyo gihe kandi uko nanabivuze biraterwa n'uko bo batekereza bazitwara nabahaye umurongo ntarengwa abumva ko pressure ibaremereye hasigaye imikino itatu niyo yaba afite amasezerano y'imyaka itatu tuzamureka agenda kuko twebwe APR nicyo gipimo dushobora gutanga nta kindi twatanga kiri munsi yacu. Mu minsi twabonye Ngabo ari muri ekipe y'abatoya yaje muri ekipe nkuru ni impinduka cyangwa wenda hari ikindi wenda cya mwamuhamagariye inshingano nize nizihe mutubwire n'igikombe Champion Peace Cup murabona bishoboka kuri ekipe ya PRFC uyu munsi. Murakoze kuri mutoza Ngabo Albert umutoza wa condition physique ngira ngo murabibona ko staff yacu tuzuye umutoza wacu wa physique yadusabye kwiga aperere ayo maherwe tuyatanga kenshi nadiri badushyize mu nkiko murabizi ko twamuhaye igihe kinini akajya kwitoza ubutoza kuko twebwe APR ntabwo iri uyu munsi ni igihe kiri n'imbere tubonye rero umutoza wa physique bizatugora kugira ngo duhite tumubona kugira ngo tutamutesha amasomo ye yabaye ngombwa ko dukura Ngabo mu yindi kipe ifite isano na APR kugira ngo azakomeze atange izo fiziki hanyuma cya kabiri sinari nyumvishe neza ku gikombe cya champion na gikombe cya champion na Peace Cup nkenya kenshi kuvuga nkuko nagiye numva n'andi makipe yavuga ngo akeneye ibikombe bibiri bingahe ariko niba mwumvishe ibyo nababwiye twe kuri APR intego ni insinzi gikombe cyose cyaba gikinira mu Rwanda tuba tugomba kugitwara nicyo gitoya cyane dusaba abakinnyi ariko kuba kuri APR yo narababwiye ko tutabonye igikombe cya shampiyona icyo cy'amahoro duha agaciro karemereye cyane dushobora no kuba twakwemera indi kipe ikaduhagararira ikajya muri icyo cy'amahoro kugira ngo bidatesha umurava abakinnyi bacu bafite turababaye twengwe ni shampiyona icy'amahoro kije cyaza nk'uko n'ibindi byose bigenda biza ariko ntabwo basimbuza igikombe kimwe kindi noneho ngo bavuga ngo bashimbuje icy'amahoro icya shampiyona abakinnyi barabizi neza ko twababwiye ko icyo ntabwo ari cyo gikombe APR twasohokera ntabwo mpamya rero ko bashyira wenda ngo ingufu nkeya muri cya shampiyona ngo wenda ngo bazavuge ngo tuzigaragaza kuri icy'amahoro iyo ntabwo yaba intego ya APR ndumuruko nabivuga afande tubashimira umwanya muduhaye ariko wenda nk'ikibazo cya nyuma hanze biravugwa amakipe akomeye Rayon Sports APR agira influence ku rugo ubuyobozi bwa Ferwafa twavugaga APR bigira influence Rayon Sports igira influence ibyo bintu murabyumva uko biravugwa murabivugaho iki icyo mbivugaho nuko byaba ari nko guha agaciro gacye abandi banyamuryango nemera ko abanyamuryango bose bangana muri Ferwafa ariko nanone nk'uko bivuze ari ubifata mu buryo buri positive uvuze nanone ngo APR ntifite influence mu mupira w'amaguru yo mu Rwanda waba utari umuntu ukurikira umupira iyo influence rero turayifite nk'ikipe nkuru dufite ibikombe 20 bya shampiyona kuri 29 bikinirwa nako ni n'umunani kuko icya 29 ntikiragera ibyo ubwabyo birivugira icya kabiri dufite gahunda zose zishoboka twakabaye dusaba n'izindi kipe ko zigira uruhare tugira mu gufasha ikipe y'igihugu kugira ngo itere imbere ari nayo mpamvu twemeye tukaba ngo twibande ku bakinnyi b'abana b'abanyarwanda bitugiraho imvune hari n'abandi wenda bashobora no kuvuga bati wenda ejo bikazitirwa ko ari ibya ngiye nka chairman wa APR ko ntakunda abanyamahanga sibyo kubera yuko
abanyamahanga turabakunda muzi ko no Rwanda rugendwa n'abantu bose ariko twaremeye turabaho tuti hikipe nkuru nyine tureka dutanga urugero twemere bituvune reba izi kipe zose navuze rese wenda izo dusa nkaho duhuje ibintu bimwe na bimwe polisi marine n'izindi ariko izindi zose dukina zifite abakinnyi batanu b'abanyamahanga yo tuvuze ngo twemere bituvune rezultat tubona tuzibone ariko ari abana b'abanyarwanda ibyo bwabyo ni imvune ariko ni imvune ituma wenda ikipe y'igihugu ibona umusaruro ibyo byose rero mvuga gahunda nanone ya Pierre Muzi mwese yo guha amakipe yose abakinnyi baba ari abo muri Academy baba ari abakinnyi muri APR niyo ngira ngo ubonye dukina ifitemo abakinnyi batanu bavuye muri APR polisi ubushize yari ifite barindwi n'umutoza wa munani n'izindi zose ifite abakinnyi bake bakomoka muri APR ni batatu bane urumva rero tutagize uruhare ibintu byose biratuvugira ko twagira uruhare ariko uruhare ni positive ariko ari uruhare rubi ibyo numva rimwe na rimwe bifuza gutwerera sinzi ko baba banavuga APR cyane cyangwa bavuga uyiyoboye chairman uyu munsi ko wenda twadufite influence ziri negative izo ntazo mbona kandi abantu bamwe babaye mu Rwanda barabizi ubundi chairman wa APR nkanjye nkurikije igihe cya Habyarimana na Kaprari yaravugaga umusifuzi agashyiraho ngo Kaprari yifuze ariko uyu munsi chairman wa APR Muzi w'umujenerali ngira ngo ibintu byose byakagiye mu nyungu za APR ariko si impamya ko ariko bimeze kuko nawe ubwawe wivugiye ko tumaze imikino ine bitagenda neza impamvu iyo mikino ine yose ishize bitagenda neza si uko ntashobora gutanga amabwiriza nayatanga kandi bakayumva ariko ntabwo yari fair play ni ugutuma abantu bose babona ibyo bakwiriye kuba bakoreye aribyo mbonereho nanjye icyo kibazo kugishyira muri mwe b'abanyamakuru mudufashe mu buryo buri positive izo ni imvugo ziri negative wenda ndakoresha ijambo ry'ikizungu sinzi irindi ry'ikinyarwanda navuga ni imvugo zitubaka ibyananiranye hirya no hino kubera uyoboye igihe iki n'iki byose bigomba kujya muri APR rimwe na rimwe nkabyumva kuko bazi nyine icyo APR yavuga cyose cyaba ariko nanone dukoresheje iyo mvugo icyo dushatse cyose kiba mu nyungu z'abafana benshi n'iki nanone bavuga bati dore zanga bigitugu cyazo kandi ibyo ntabwo ari byo twatojwe baturenganya cyangwa bavuga ko tutakoze ibyo ngibyo tutifuza biri negative urwo rubanza rwo twarwemera twagira influence iri positive ntabwo twagira influence iri negative niyo twashaka kugira iri negative ukurishije umubare w'abanyamuryango uri hariya hose ijwi rya APR ni rimwe ntabwo ribara kuri hariya majwi yose ariko narimbikurije ku cyo wavuze ngo APR isa nkaho ifite ijambo mu mupira w'amaguru byo nibyo 110% ariko mu buryo buri positive bwubaka urumva ari uko navuga ndabashimiye cyane murakoze